Nongeye kubasuhuza abakunzi ba The Image, nizere ko mukomeye mumeze neza, nanjye meze neza. Mba mbakumbuye cyane, mbafite n'ibintu byinshi byo kubabwira rwose. Mumeze mute? Niba hari igitekerezo wifuza ko twakuganirizaho, niba hari ubumenyi bundi ushaka kumenya tutarakubwira, watubwira hano kuri The Image tukabiganiraho. Muri kumwe nanjye Faustin. Uyu mwanya tugiye kuganira ku rugo. Njyewe ndi umumama nk'uko mbibabwira, ndi umugore wubatse urugo, mfite abana 4. Nzakunda kuganira ku bintu bijyanye n'urugo cyane ibintu bijyanye na relationship, ibintu bijyanye n'imibanire y'abantu muri rusange, edayeri n'uburezi. Sandrine we akunda kwibanda ku bintu by'abajene, n'ibindi nabyo tuba twemerewe kubivugaho, ariko buriya buri muntu na experience ye. Uyu mwanya tugiye kuganira kuri topic y'abantu navuga ngo bubatse urugo cyangwa se wenda bari mu rukundo. Ikizakubwira yuko urugo rwawe rwenda gusenyuka cyangwa se rusenyutse, sindi buvuge ngo ntagaruriro, ko burya ikintu cyose gishobora kuba ntagaruriro, ariko ugomba kugiha amahirwe yo kureba nimba mu by'ukuri ari ryo herezo. Ngiye kukubwira ibintu 3 bizakugaragariza yuko urugo rwawe rugeze mu mahenuka cyangwa se ku iherezo ryarwo. Niba hari n'icyo wakora cyangwa nimba nawe ari byo ushaka, umenye ko izo step arizo step za nyuma, nubwo ntakwifuriza gusenya urugo rwawe. Niba utarakora subscribe bikore, abantu bashyashya twongeye kubakira cyane, nimugire ngo nabibagiwe. Abantu dusanzwe tubana, abantu badukunda cyane, turabashimye cyane kuba mwagarutse, dukunda abagaruka. Ikintu cya mbere kizakubwira ko urugo rwawe rwasenyutse ni communication ihagaze burundu. Igihe cyose buri muntu ari gupanga imipango ye bucece, n'undi agapanga imipango ye bucece, yaba ari no mu mubano usanzwe, igihe cyose mudahuje umutima, buri gihe ibibazo biba biri buvuka. Igihe cyose umutima w'umwe udatembera mu wundi, kaba kabaye wa mugani wa munyarwanda, kaba kabaye. Ni ukuvuga ngo ubundi ikikubwira ko umuntu mukundana, njyewe hari ikintu hari gutinya kukubwira. Iyo mwubatse urugo hari ibintu bihinduka. Ya marangamutima mugira mugikundana mutari abana aba asa nkaho yahindutse, ariko nubwo ahinduka mu buryo buri positif. Iyo yahindutse mu buryo buri negatif, muba mugomba gushaka ahantu mubigarurira, kuko guhinduka mu buryo buri negatif ni ukuvuga ko buri muntu yumva atakiri interested mu wundi, yumva atagikeneye undi, yumva ntacyo bimutwaye kuba adahari, yumva ntacyo bimumariye kuba ahari. Aho ngaho ni ukuvuga ko ntago ayo marangamutima ari ubundi abantu bamaze kubana mu rugo bakwiriye kugira. Bya bintu byo kumva umuntu ukuvuga ngo focus ziba zahindutse mu by'ukuri. Niko mbere wafokasingaga ku rugo, nako ku mubano, kutamutakaza, ubu urimo urafokasinga ku buryo mubanye, kutamubangamira. Nimba uri umugabo urimo urafokasinga ku buryo bwo kwita ku rugo kugira ngo uhaze kwifuza k'umuryango wawe, ko mwabaye umuryango, naho mwamutaragira umwana mwabaye umuryango. Iyo uri umugore urimo urafokasinga ku buryo bwo gusatisfeza umugabo au niveau y'ibyo ugomba kwitaho mu rugo, isuku, guteka, kuganira, kumukomeza, ko abagabo bakenera gukomezwa cyane kuruta abagore. So rero focus ziba zarangiye, ariko ntabwo bivuze yuko nubwo mutakiri muri bya bintu byo kumwira sheri ndagushaka, ndagukumbuye, uri hehe, uri gukora iki, kuko akenshi aba yavuye mu rugo zahagiye, akenshi kubera communication muziranye, gahunda ya buri muntu ibizwi. Iyo rero imitima yanyu itagitembera mu wundi, umutima w'umuntu utagitembera mu wundi, communication bisa nkaho igenda icecetse. Utawumva wa muntu atari we wibanze mu kubwira ibibazo byawe, wumva atari we wibanze mu kubwira ibigushimishije, wumva atari we wumva nyine atahari ntacyo bimaze, ntacyo bitwaye, ahari ntacyo bimaze. Ni umuntu uraho nyine, uraho nawe utazi impamvu ari aho ngaho. Icyo gihe urugo rwanyu ruba ruri kurangira, ruba ruri gupfa. Ufite ubwo mutabaye hafi, kuko hari igihe ibyo bintu biba mutagambiriye gusenya, mukinakundana mu mitima yanyu, ariko kubera ko focus zagiye zihinduka ugasanga biragoye kugira ngo umuntu ahite areyariza neza ikibazo kiri kuba.
so rero iyo kominikasiyo yahagaze burundu, umuntu agatangira gupangira amafaranga ye nkawe ku giti cye, umugore agatangira gupangira amafaranga ye nkawe ku giti cye, umugabo agatangira gupangira amafaranga ye nkawe ku giti cye. Icyo gihe urumva muba mwanibagiwe ko harimo n'abana iyo barimo. Ugasanga umuntu aragendera igihe ashakiye akagarukira igihe ashakiye, ugasanga umuntu agira ibyago mu kazi cyangwa ibibazo mu kazi cyangwa ibibazo haba yagiye hirya no hino, umugenzi we babana akazabwirwa n'abandi. Icyo gihe kiba ari ikibazo gikomeye, kominikasiyo iba yarapfuye, uwo muntu aba yumva nta kintu umumariye, kubikubwira ntacyo bimaze, kugushyira muri budget ze cyangwa muri project ze biragoye cyangwa ntacyo bimumariye, nta nicyo bimutwaye, nta nubwo abishaka. Uwo muntu, icyo ni kimwe mu bintu bishobora kukugaragariza ko urugo rwawe ruri kugera ku iherezo ryarwo. Ikindi cya kabiri ni ukuba umuntu adashaka undi completely. Ubwo nyuma y'uko kominikasiyo ipfuye, ugasanga sexuellement umuntu ntashaka undi, uburyo bujyanye n'imibonano mpuzabitsina amezi 2, amezi 3 arashira, nta muntu urebye undi, nta witaye ku wundi. Ese ugutekereza ko uwo muntu ari igiti hagati yanyu mwese? Ubwo ubundi nimba wowe utamukeneye ukabona nawe ntabwo ukeneye, utekereza ko uwo muntu ari igiti? N'abantu badakundana, n'abantu badafitanye amarangamutima, muzajya mubibona abantu bahura bwa mbere bagakora sex. Ubwo muntu mubana utekereza ko abaye hate? Nimba atagukoraho, niba atakuganiriza, niba atakuvugisha, ugutekereza ko ibyo bintu biri nomo? Ntabwo ibyo bintu biri nomo. So rero iyo umuntu atarenterese mu wundi sexuellement kugeza ku rwego rwose, ukwezi gushira, ukwezi ko kurashobora gushira nta mpamvu, nta n'uburwayi buhari, ariko nta n'ikibazo mufitanye, birashoboka ko kwashira. Ariko niba amezi 2, 3 ashize, haba harimo ikibazo. Question mark. Swat umwe ajya hanze cyangwa mwese mujya hanze, cyangwa se nta muntu ugikunze numva burundu, kuko hari abantu babaho babanye just for sex, bakabana. Babantu bahora no mu ntambara bagahora bashwana, akongo gikondo ukabona umwe aratwite, urangure yatwise ati intambara ahoramo n'umugabo we. Icyo gihe harimo kenshi kuba umuntu ashobora kwifuza undi, ariko niba umuntu ashobora kubana n'undi complètement adashobora kumwifuza, shaka ibintu rwose nta rugo rukirimo. Icyo ni icya kabiri. Icya gatatu, ariko tukiri kuri icyo cya kabiri, ibyo ngibyo ikintu mwabikoraho ni ukubiganiraho. Nimba mu by'ukuri umwe muri mwe abifitemo uruhare ruhoraho, ugashobora gusanga umwe abikora undi akabihomberamo cyangwa akabibabariramo, icyo gihe kiba ari ikibazo gikomeye. Mushobora kubiganiraho. Hari igihe ubikora ababikora atanabizi, hari n'igihe rwose nta nubwo aba yaguciye inyuma, ariko ateye umuntu udakunda imibonano mpuzabitsina. Ariko hari n'umuntu cyangwa umuntu ugira ubukuntu utazi kwifokazinga ku bintu bibiri, akavuga ati ngewe nimba ari akazi, ubwo ni akazi, igihe akazi kazarangirira we sex ubundi abayifata nk'igihe cyo kuruhuka cyangwa cyo kwishimira ibyo yagezweho cyangwa ibyo yakoze. So rero icyo gihe usanga ari ikibazo iyo mwese muri desinterese cyangwa mwese nta n'umwe ubyitayeho, cyangwa umwe muri mwe burundu wanabimubwira ukabona ntabwo abyumva. Ikindi cya gatatu ni uguta urugo. Umuntu ashobora kugenda uza ahantu agiye, akagenda akajya gukorera mu ntara, akajya gukorera kure, akajya gushaka ubuzima mubiziranyeho, urumva mukaba mwagirana ibibazo, umwe akaba agiye ku ruhande. Ariko iyo bikomeje bikagera aho umuntu atangira kujya ata urugo, akagenda akazagaruka wenda rimwe nko mu mezi nk'abiri, akaza atavuga, akaza agafata ibyo aje gufata cyangwa akaza agakora ibyo byari bimuzanye wenda ntazi, akongera agasubirayo, urwo rugo ruba rwararangiye. Niba umuntu afashe igihe cyo kujya andeworo y'urugo, akagenda bikarangira mu by'ukuri nubwo agiye hanze y'urugo, ahubwo yumva aribwo anyuzwe n'ubwo buzima bwo mu rugo hanze y'urugo, icyo gihe kiba ari ikibazo. Hari n'igihe umuntu agenda ashaka avuga ati ngewe ntabwo ushobora
kuguma muri uru rugo, reka manze ngende njye kureba ko nshobora kubaho njyenyine, cyangwa se njye kureba yuko njye gutekereza, gushyira ubwenge ku gihe. Ati reka mfate umwanya wo gutekereza, mfate nk'icyumweru ntari kumwe n'umuntu dufitanye ibibazo mu rugo, akagenda. Icyo gihe ibyo ari byo byose uko ukuntu agiye havamo igisubizo cya burundu, cyangwa se kitari cya burundu cyo kugaruka mu rugo, cyangwa no kuza yatekereje ku bindi na wa wundi yasize nawe akabitekerezaho, uyu mwongeye guhura mufata umwanzuro mwembi musa nkaho muhuje. Rero mu by'ukuri nubwo ibintu dutinya kubivugaho, ariko ni ibintu bibaho muri sosiyete nyarwanda, ni ibintu bikunze kubaho mu mibanire y'abantu. Ntabwo ingo zose ziri meant to stay together forever, ntabwo abantu bose bagenewe kubana burundu. Hari igihe umuntu aca mu buzima bwawe ari ishuri ryawe, hari igihe umuntu aca mu buzima bwawe ari ereri y'ubuzima, hari igihe umuntu aca mu buzima bwawe ugasanga nawe ubwawe ntumushobokeye, uramunanije. Ibyo byose ni ibintu bishobora gutuma abantu batandukana, ariko ntabwo wavuga ngo abantu bose babanye bose bazarambana. Murabizi abantu bajya badivorusa, niko kuri nta n'ikindi kintu wabikoraho. So rero nkaba nabagira inama cyane cyane nk'abantu bubatse urugo, ikintu mwagakoze ni ukuganira ku bintu byose. Ibintu byose bipfira muri kominikasiyo. Iyo mutaganira, hari n'ukuntu umuntu aba afite nk'ingeso, imyitwarire, imitekerereze, ibyo byose ni ibintu bishobora guhinduka. Umuntu wenda baravuga ngo apfa na kamere, ngo kamere y'umuntu ipfa nawe yapfuye, ariko why not tuzabeho amahirwe. Hari uburyo umuntu ashobora gupanga agatekereza ibintu hanyuma akabyitwaramo nabi, ariko iyo abasha guhura n'abantu, akaba ari umuntu ufite umutima ufungutse, akaba ari umuntu ufite umutima uca bugufi, ashobora kuganirizwa akaba yahinduka mu mico ye no mu myitwarire yaho, kugira ngo urugo rwanyu rusenyuke cyangwa se urukundo rwanyu rurangire. Ngewe hari principe ngenderaho yo kuvuga ngo gufata imyaka y'ubuzima runaka uba umaze mu rugo cyangwa mu mubano runaka, ukayihamba muri puberi, ukongera ugatangira zero, ushobora gusanga wenda ari ibintu byari gukira, cyangwa ari nk'ikibazo cyavutse kigomba gukemuka. Ntabwo mbyemera. Ariko hari ibintu bidashoboka, cyane cyane iyo umuntu umwe ari we ubabara kuruta undi, iyo umuntu umwe ari we ufite ibibazo aterwa na mugenzi we, ntabwo uba wararemewe kubabara, ntabwo uba wararemewe guhangayika. Ariko guhangayika mu buzima ni ibintu bibaho, nabyo ugomba kubimenya. Yewe nakubwira ngo iyo ubasha gufungura umutima wawe ukakira inama z'abantu bake bashoboka, kuko abantu bose ntabwo bakugira inama zo kubaka, hanyuma ukaba ubasha no gupima uburemere bwo kwihangana, cyangwa se kwihangana kwawe uko kungana, no kumva ko hari n'uburyo ushobora guhindura ikintu, uburyo ukibona, cyangwa se ugahindura umuntu, nabyo birashoboka. Uretse ko nta muntu ujya upfa guhindura undi, biragoye. Habaho wowe guhindura uburyo ubona ikintu akenshi. Iyo uhinduye uburyo ubona ikintu akenshi, umenya n'uburyo ukigera. Ikindi, iyo wikunda, kwikunda bituma nawe ubasha gukunda abandi. Hari ikindi kintu njya nkunda kuvuga, abantu bakunda kubureminga abandi ngo nta nkunda, nta nyitaho, ntagira ate. Ubundi umuntu wese gutanga biruta guhabwa. Niba gutanga biruta guhabwa, umuntu wese asabwa gutanga. Usabwa rero gukunda mugenzi wawe kuruta uko wowe utegereje ko agukunda. Niwicara ukumva ko ugomba gukunda mugenzi wawe kuruta uko agukunda, cyangwa se ukamuha urukundo rwawe, icyo gihe nawe akabyumva uko nguko, nawe akaba afite iyo myumvire, nta kibazo na kimwe mushobora kugirana. Ariko usanga akenshi umuntu yexpectingaho umuntu ikintu adafite. Ubwirwa n'iki ko umuntu afite urukundo? Uwo muntu ushobora gusanga nta rukundo afite, kuko mu mutima w'umuntu, ubundi ko Bibiliya ivuga, njyewe nizera Bibiliya kuruta ibintu byose, ni mubi by'iteka ryose. Mu mutima w'umuntu haturukamo ibibi gusa, siko Bibiliya ivuga. We expecting urukundo muri uwo muntu gute? Ariko wowe rumuhe, nawe kurumuha si uko urufite. Ushobora kurusaba Imana, urusaba Imana ukayibwira uti Imana, ndagusaba urukundo kugira ngo mbashe gukunda mugenzi wanjye. Reka rero ne kurondogora, ne kuvuga ibintu byinshi.
ariko mu by'ukuri murabizi iyo ndi kumwe namwe mba numva nashaka gutandukana namwe, niyo mpamvu ngenda numva inspiration, ibitekerezo bigenda birushaho kuba byiza byinshi. So rero nk'uko mubyumvise ibyo bintu bitatu nibikubaho uzamenye icyo gukora. Mu by'ukuri ntabwo nakubwiye ko ari ryo herezo, ariko urugo rwawe ruba ruri kujya mu iherezo, urukundo rwawe ruba ruri kujya mu iherezo, relationship yawe iri kujya mu iherezo. Uba ugomba kubigarura hakiri kare kuko ntabwo biba byoroshye, ntabwo biba byoroshye. Iyo byageze aho ngaho biba bikomeye, niyo mpamvu biba bigusaba gutekereza cyane no kugira ubwenge bwinshi. Murakoze cyane rero, mukomeze kuryoherwa na gahunda za The Image. Rwose mwari kumwe nanjye Faustine, ndabakunda cyane. Bye bye.